Imana ni ishimwe kandi Imana ni ihabwe icyubahiro. Tunezerewe Imana muri kano kanya kuko twongeye kuganira ijambo ry'Imana. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana abatanzi abandi bo turazanya benshi. Ni harira Imana werarisi ndi umugabo. Nkunda gusenga. Imana ni ishimwe. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 14 ku murongo wa 24. Haranditse ngo Uwiteka nyiringabo ararahiye ati nukuri uko nabitekereje niko bizasohora kandi uko nabigambiriye niko bizaba. Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti, uri Imana y'ububasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware. Tugushimiye ineza yawe, tugushimiye imbaraga zawe zikomeye, tugushimiye umugambi wawe mwiza, tugushimiye ko ukugambira ari kusohoza. Mwemerera Kristo kugira ngo umuntu wese uzumvira ijambo ahemburwe naryo. Imbaraga zawe zikomeye ziganze muri kano kanya. Tubisabye twizeye mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Imana ni ishimwe, Imana ni ihabwe icyubahiro. Ndashaka ko tuganira ku ijambo ry'Imana dusomye muri Bibiliya muri Yesaya 14 kuyu murongo. Havuze ngo Uwiteka nyiringabo ararahiye uko nabigambiriye uko nabitekereje niko bizaba niko bizasohora. Noneho ndagira ngo turebe imbogamizi zijya ziboneka ku muntu ufite amasezerano, ku muntu wavuganye n'Imana. Ese ni izihe mbogamizi zijya ziboneka ku muntu ufite amasezerano? Ariko izo mbogamizi zose nubwo zabaho kandi ziriho nyinshi, ariko ntizishobora gukuraho icyo Imana yagambire ku buzima bw'umuntu. Imana ni ishimwe. Hari imbogamizi ziriho nyinshi nyinshi zitambika ku mugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu. Hari imbogamizi nyinshi zizaho. Hari imbogamizi z'uburwayi, hari imbogamizi z'intambara zitandukanye, izo zijya ziza ku muntu ariko ntabwo zakuraho umugambi w'Imana. Imana ni ishimwe. Ariko reka mbabwire imbogamizi nabonye ikomeye cyane irwanya umunyamasezerano. Ni imbogamizi ituruka ku marozi, ku mbaraga z'amarozi zikorera mu myumvire tase mu mitekerereze y'umuntu. Buriya amarozi y'ubutamikano abayo bwayo umuntu yaba murogora bakamuha imiti akayaruka, ariko amarozi aturuka ku mitekerereze yawe. Aya marozi ni mabi, nubwo aba mabi nayo ntiyakuraho umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Imana ni ishimwe. Imana ni ihabwe icyubahiro. Aya marozi agizwe n'ibintu byinshi ariko sinshaka kubivuga byose. Uzumva ijwi rikubwira ngo nushaka wiyahure mu muryango iwanyu nta kintu na kimwe cyiza kijya kihava. Aya ni amarozi yo mu myumvire, yo mu mitekerereze y'umuntu. Aya marozi ashobora kukwegera, akakwegera imyaka yicumye. Amarozi yo mu myumvire yangiza ubwonko bw'umuntu akaba yanakubuza no gukora, kuko agenda guca intege, akagenda kwambura ubusabane ufitanye n'Imana, akagenda kwambura ubwiza ufitanye n'Imana. Ariko hari ijambo dusomye rivuze ngo Uwiteka nyiringabo ararahiye. Imana ishimwe. Uko yabitegetse, uko yabigambiriye, uko yabishyizeho. Imana ishimwe. Uko yabitegetse, uko yabigambiriye, niko bizaba, niko bizasohora. Iyo umurozi yakuzinze akakubura, umurozi akagutongera akakubura, agateza umushiha akakura,
ateza n'amarozi yo mu myumvire ugasanga ugutekereza ibintu byakugira kamaro uhora urwana n'amazi akubwira yahure ntacyo uzimarira iwanyu muri abakene ntaterambere iyahuza ibiyobyabwenge nushirirwa wikingiranye uyu muntu iyo aya marozi yo mu myumvire yo mu mitekereze yamufashe yamufashe yamwangize yakirirwa ryanye atanarwaye aya maro ashaka gutuma wirigurira nta muntu wakurijije ariko umva nkubwire nubwo wageragezwa nubwo waca mu magongo akomeye nubwo waca mu ntambara zikomeye icyo Uwiteka yavuze azagisohoza Imana nishimwe aya marozi yanakubwira ngo ntacyo uzimarira urabona kutanize urabona ko imbere aho hataba heza nibikuraho kubw'urwo rusaku ruhari ntibyakuraho umugambi w'Imana uzasohora ku buzima bwawe Imana yishimye ijambo navuze ngo Uwiteka nyiringabo ararahiye uko yabigambiriye uko yabitegetse niko bizasohora Imana ishimye uko Imana yabigambiriye uko Imana yabitegetse Shuti yanjye ufite amasezerano menshi ufite intumbero nziza ufite aho ujya heza ufite ibyo ugambira byinshi byiza ariko hari n'imbaraga zikurwanya ndagira ngo nkumenyeshe ko uyu Yesu wakurikiye uko yabigambiriye niko bizaba niko bizasohora naho byatinda ukabona byaratinze uko Yesu yabigambiriye niko bizasohora Imana nishimwe iri jambo ntabwo ushaka kuritindamo ntabwo ushaka kuritindamo ahubwo ndashaka kukubwira ngo enyegeze ubwire dayimoni ngo hari icyo utashoboye hari icyo utazageraho hari ikintu kitazakunda nubwo wandwanya gute uko Yesu yabigambiriye uko Imana yabigambiriye uko Imana yabitegetse niko bizaba niko bizasuhura ndagira ngo twinjira mu gusengera ibyifuzo muri uyu mwanya ndagira ngo twinjira mu gusengera ibyifuzo duhagaze muri iri jambo Imana nishimye duhagaze muri uyu mwanya duhagaze muri iri jambo twinjira mu gusengera ibyifuzo icyifuzo cya mbere kongera kugirira Imana icyizere wongere rugirira Imana icyizere nubwo intambara ziriwo nubwo ubukene buriwo nubwo uburwayi buriwo nubwo imyaka ubona ari myinshi nubwo ubona hepfo na ruguru nta cyerekezo nubwo ntawahamagara ndagira ngo wongere ugirira Imana icyizere lele kota mandala ndagira ngo wongere ugirira Imana icyizere iki ni ikifuzo cya mbere tujye gusengera Icyifuzo cya kabiri turasengera ni icyifuzo ubanye igihe kiretire cy'igikomere ubanye kuba ufite ibikomere by'uwakwanze kuba ufite ibikomere by'imiryango yagutaye kuba ufite ibikomere by'ubuzima wakuremo kuba ufite ibikomere by'akazi wambuwe kuba ufite ibikomere by'agaciro watawe ntibivuze ko iki ni Imana umva ntibikura w'iki Imana yavuganye nawe dewe ne sinima kuba hari ibikomere ufite wicaranye ntibizakuraho amasezerano lewe ni sini manda abantu babafite ukuntu babigenza ukababara ariko uko Imana yabigambiriye n'uko Imana yabitekereje niko bizasora nubwo abisirayeli bari baragerageswe barahuye n'ibintu bikomeye ntibyatumye icyo Imana yavuganye nawe kidasohora cyifuza kugira Imana icyizere icya kabiri Imana ishimye icya kabiri wongere wumve yuko iki ni Imana yavuye nawe kizasohora Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti uri Imana y'ububasha uri Imana ikomeye dusengeye ibi byifuzo hahari hari umuntu wacitse intege hari umuntu uguwe nabi ari kuri Imana
ongera usubize mu buri muntu wese imbaraga muri uyu mwanya tujye kwinjira gusengera ibyifuzo usubize muri muntu wese imbaraga imbaraga zawe zimuzeho umwuka w'Imana mushyigikire igitinyiro cy'Imana kimubeho ubwiza bw'Imana bumubeho Imana ishimwe lekota mandola dusenge n'iki cyifuzo uri Imana ivura ibikomere uri Imana ivura agahinda kuba umuntu yarakuranye ibikomere ari byo yatewe na famiye ari byo yatewe n'inshuti ari byo yatewe n'umuryango aniweze mandolai ntibikuraho yuko icyo wavuye nawe kizasohora icyo wavuze kizasohora uvura uyu muntu ibikomere dewini mandolai kukura Imana ivura ibikomere ibikomere ni wowe ubikiza nubwo yabona bikomeye nubwo yabona ari mu bibazo nubwo yabona ari mu ntambara uri Imana ivura ibikomere uri Imana ivura ibikomere urakoze witeka kuri Imana ibikoze ndagira ngo dusengere ikindi cyifuzo icyifuzo gikomeye kandi witeka ugomba gukora imirimo n'ibitangaza icyifuzo cy'ubugumba hejuru y'ubugumba wicaranye imyaka myinshi hari Imana yakurengera hejuru y'ubugumba umaranze imyaka myinshi ufite mushiki wanjye mu mama papa hejuru y'uko wagiye kwa muganga bikanga hari Imana yakurengera uko witeka yabigambiriye kuba babaye kuba utegereza imyaka umunani kuba utegereza imyaka icumi imva ntibizakuraho umugambi w'Imana akira umwana mu izina rya Yesu Kristo turagifatanya n'icyifuzo cy'urushako Imana ishimwe ibikomere ufite n'agahinda ufite kuko rupfusha makwe wapanga ubukwe bakabwica wapanga kwerekanwa bigapfa bakwereza inzoga zifatarembo imitima ifatarembo bigapfa fiyanse kakubwira ngo rwose ndi tayari ndaje dukora ubukwe ejo bikaba birapfuye imbaraga z'Imana zikuraho iyo misozi mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti duhagaritse imbaraga z'ubugumba duhagaritse imbaraga lewida mandola uko wabigambiriye nubwo hari intambara nyinshi nubwo bari kuroga gute nubwo bari guzinga gute nubwo bari guterekera gute uko wabigambiriye kuriya mubyeyi uko wabigambiriye mu rugo rwe uko wabigambiriye muri famiye ye kwazahembwa ko bazamwigikoma kwazacikira kwazosa nk'abandi kwazagira agaciro nk'abandi niko bigomba gusohora ni we demando na niyakire impinduka nawe yitwa umubyeyi uri Imana isoza amasezerano bikamenyekana mana dusengeye ubukwe uri Imana ikora makwe duhagaritse imbaraga z'inzingo duhagaritse imbaraga z'abapfumu duhagaritse imbaraga z'abatongera nibyo hari abatwandikiye bamaze gupfusha makwe menshi hari abaduhamagaye bahora bapfusha makwe bazi kuri byagenze byarabayobeye hari kuri Imana ishuri bihiswe ni mando lekota mandara na jambo nari muntu uvuga ngo rihere ijambo ryose uvuze urarisohoza sohoza umugambi mwiza kuri uyu mwana w'umukobwa sohoza umugambi mwiza kuri uyu musore sohoza umugambi mwiza kuri uyu mubyeyi kukuri Imana isohoza amasezerano kwanza gasuzuguro k'abadayimoni ko kumuheza mu butayu ko kumuheza mu myaka myinshi ko kumuheza mu ruzere hanimandi the word the cinema iki gisuzuguriro turagihagaritse mu izina rya Kristo wa Nazareti ndagira ngo twinjire mu gusengera ikifu na undi muntu uhindura amateka Yesu ni uhindura amateka Imana ishimwe ndumva mwuka w'Imana ambwira ngo na umva na undi muntu uhindura amateka Yesu ni uhindura amateka
amateka yawe imana igomba kuyahindura kuko ari imana ifite imbaraga kuko ari imana ifite ubutware kuko ari imana ishobora byose aya mateka ubaye mu imyaka myinshi mabi turayavumye mu izina rya Yesu Kristo tuyakuje w'imbaraga z'umusaraba tuyakuje imbaraga z'umwuka w'imana aya mateka y'uruzerero ubayemo aya mateka kurata amahirwe aya mateka naveho mu izina rya Yesu Kristo nemede ko sini mandara imana igihindura amateka umva amateka imana ikuraho amateka y'ubukode imana ikuraho amateka yo gutsindwa mu ishuri umuntu yandika amateka yo gutsindwa mu ishuri akabicyapa ikigo cyose kikamumenya ko ari utsindwa Mana mu izina rya Yesu Kristo twirukanye ayo mateka mabi uri Imana yavunzemo amateka mazima turasezerera izo mbaraga z'abakonikoni mu izina rya Yesu uri Imana itabara uri Imana uko wabigambiriye imizuguzugu yose yaterwa niveho dewe eni mandola imizuguzugu y'uruzerero niveho imizuguzugu ya karane niveho Uri Imana ikura mu bukodwa umuntu inza kubaka akagira agaciro. Uri Imana ikura umuntu mu bukode. Uri Imana itanga umugisha. Iyo watanze umugisha nta muntu watera amahane. Zekisa mandana. Turirukana imbaraga z'abadayimoni. Turirukana imbaraga z'abakonikoni. Turirukana imbaraga ziyoberanya. Ufungura imiryango y'abantu b'Imana ufungura imiryango y'abantu bawe ufungura imiryango y'abasore ufungura imiryango y'abamama ufungura imiryango y'abapapa ufungura imiryango y'igihugu cyacu uri Imana irema amashimwe bikamenyekana urakoze uwiteka kukura uruzerero ugahindura amateka ugatanga ubwenge kandi urakoze kuri Imana ikura mu bukode Imana nishimwe Imana nihabwe icyubahiro Imana nitambirwe kuko ari Imana ishobora byose wowe muri ibiganza byawe ubitegera imbere y'Imana ubitegera imbere ya weranisi ibiganza byawe barabiroze barabyangiza nime enesini baravuga ngo na kimwe uzafata ngo gikunde ariko Yesu Kristo atanze itegeko ugomba gufata nk'abandi mu izina rya Yesu Kristo icyo ufashe numenye aho kinyuze icyo wakiriye numenye aho kinyuze ari kushimwe witeka ko hari ibyo ugambira kugira abantu uko Imana yabigambiriye niko bizaba abarozi nibakure kure mu izina rya Yesu Kristo ndagira ngo dusenge Imana uzamure ukwizera dusengere ibiganza byawe ibiganza Imana ibikoresha iby'ubutware ibiganza bikikira iminsi Ibi biganza bitwara imodoka. Ibi biganza birubaka. Ibi biganza bisinya kontara. Ibi biganza Imana ishimwe. Ibi biganza nibyo ukoresha wiga muri kaminuza. Ibi biganza nibyo ukoresha kuri computer. Ibi biganza nibyo wakoresha utwara indege. Ibi biganza nibyo wakoresha utwaye imodoka. Ibi biganza nibyo ukoresha utwaye moto. Ibi biganza nibyo ukoresha wambara. Yeze n'imandana. Umwuka w'Imana arambwiye ngo abarozi bafashe ibiganza byawe ngo bitagira agaciro. Nibatsindwa mu izina rya Kristo wa Nazareti. Mana mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana ihindura amateka. Uri Imana ishobora byose. Nta jambo na rimwe. Utuvuga ngo rihere ijambo ryose uvuze urarisoza nk'Imana uri Imana ikomeye uri Imana itabara uri Imana ihindura amateka uri Imana ikuraho igisuzuguriro uri Imana imara umubabaro uri Imana yumva gusenga uri Imana ikingura imiryango uri yata wini mandola uri Imana ikuraho ikimwaro uri Imana ikuraho ikimwaro nubwo ibiganza bari barabyangije amadene yarabaye menshi intambara zarahagurutse ibintu byose byaranze ku buzima bwe dusezereye izi mbaraga zari zarafatiye ibiganza by'abana b'Imana mu izina rya Yesu Kristo izo mbaraga turazivumye mu izina rya Kristo wa Nazareti amen ndajya ngo dusengere twinjira ku musozo ndashaka gusengera umuntu wese udukurikirana kuri icano Imana yampaye umuntu wese ukurikirana icano yitwa gusengarwa agakora subscribe
aga sharing aga kwiza ubutumwa muri kino gihe tutari mu materaniro abavuza ubutumwa bukomeye itsinda bateye inkunga umukozi w'Imana umuntu wese wabikoze Imana imumugisha ndashaka gusabira umugisha kandi uzawubona kuba warafashe telefone yawe ukajya muri video ya icyigisho ukajya hasi ahanditse umutuku ari ngo subscribe ugakandaho ukabikora ufite umutima ukunze ugafata icyigisho ukagihereza inshuti yawe Imana iguha umugisha nabonye bashiki banjye bari Canada babikora barimo bamagambwa ati dore ko twabigenje Imana ibaho umugisha hari bashiki banjye n'abapapa nabyo bari mu kigo cyacu cy'u Rwanda babikoze Imana ibaho umugisha Imana ibaho umugisha muri East Africa Imana ibaho umugisha hari ababikoze Imana ibaho umugisha ndumva ndahamya neza ko umugisha gusabira Imana irawuguha kukwicana n'Imana yimaye kugira ngo twamaze ubutumwa bwiza Imana iguha umugisha wabikoze kometi nziza washizeho Imana iguha umugisha Imana igumbwe kandi ikomeze kwagure mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ufite imbaraga ufite ubutware waravuze ngo icyo tuzahambira mu isi no mu ijuru kizaba gihambiriwe uravuga ngo icyo tuzahambura mu isi no mu ijuru kizaba gihambuwe mubashe duhabwa n'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera nsabe umuntu wese umugisha washyigikiye ivugabutumwa uri gushyigikira ivugabutumwa umuhe umugisha utagabanije uwiteka Denis Sinimo uyu muntu umuhe umugisha umugisha ugere ku bana be umugisha ugere mu rugo rwe umugisha ugere ku mutware we umugisha ugere mu iterambere rye umugisha ugere mu kazi yirigwamo umuhe umugisha ishyaka afite gutega amatwi ijambo ryawe gukurikirana ubutumwa bwiza musabe umugisha muri kino gihe ijambo ryabaye igume muri kino gihe tudaheruka mu nsengero muri kino gihe amateraniro yapfuyeho uyu muntu wagize ishyaka umuhe umugisha akagura amayinite agakira muri telefoni akumva ijambo tumwatiyeho umugisha wakomeza kumva ijambo ryawe kumva ubutumwa bwiza buri guca ku ikoranabuhanga buri guca ku itumanaho ndasabye ngo umuhe umugisha abashe gukomeza kuryumva wakoze komenti nziza umuhe umugisha witeka mu izina rya Kristo wa Nazareti twirukanye nyatsi mu biganza bye mwami mwiza twatuye umugisha wakoze subscribe twatuye umugisha nufite n'uwaduhaye inkunga y'ibitekerezo umuhe umugisha n'uwaduhaye inkunga y'amafaranga umuhe umugisha twatuye umugisha ufungure imiryango ye urakoze Mana kuri Imana ibikoze kandi urakwikoze kwibahisha mu izina rya Kristo wa Nazareti amen Imana ibahe umugisha kandi Imana ibashyigikire turabakunda cyane dushimiye inshuti zacu zose dukurikiranye dushimiye bashiki bacu dushimiye abakozi b'Imana batandukanye badukurikirana Imana ibahe umugisha ushime karuhura ushike papa.